bazamwe ica je nta nabonya tebeze ngo bone namusangaga ariko arambwiye ati ubuzima bwanje agaciro nkibi hati nta nanjye kandi nabonye koko amerewe na uriya mwana muri gereza yagizemo ibibazo byinshi si ntabwo nizeye ko azavamo amahoro nageraga ngasanga afite inguma ahubwo akimwa n'uburenganzira bwo kwivuza ngatandi kurira abandi bagataha bishimye babonye abantu babo ariko nje ngatandi kurira uwagira ubutabazi yamu ya ese na navuga se ndee ko ntawo ko namaze ku ntanga kibazo mu depute ko iyo mbona nkaho perezida yagiye agusura abaturage ko ariho nje wakigejeje yo ubu navuga ngo nk'ijambo rya nyuma rikuri ku mutima wavuga kuri cyuma n'uburyo wamubonye nk'umubyeyi we muri rusange niri umubyeyi nje nta kindi nakora uretse kuvuga amashengesho ntabwo nibyagenda mu musabire abamukunda bose we yambwiye ko ari uwo gutabarizwa mbese ibihe byiza kuri wowe ukurikiye imbarutso ya demokarasi muri aka kanya nk'uko muri kubibona kuri kamera yacu turi kumwe na Rukebesha Primiani ni papa wa Niyonsenga Dieudonne alias Icyuma niwe tugiye kuganira tugwaye ikaze umeze ute muzehe umeze neza unyanganire kukwita muzehe kukuranduta umeze ute ndahari kuri nazindutse mu gitondo nja kureba umuhungu wanje mu buzima busanzwe wari umeze ute njye narenda wari utangiye uvuga ko wagiye kumusura byagenze bite wasanze ameze ati wamubonye ute njye nabonye tebeze ngo bone namusangaga ubwa mbere wamusanze ute ubwa mbere yabaye mu bihe bibi akubitwa agira ate ariko kuva aho abadepite bafata icyemezo cyo kugenderera imirenge hari umudepite nahaye ikiganiro ambwira ko arabikurikirana kandi mbere ko ari ushinzwe yari umudamu kigenda ahagaze ntawe ngiye gukubitwa muri iyi minsi ishize namusura ngasanga ameze neza ariko none ngo hajemo ngo bageze aho baramwimura bamujyana mu kindi cyumba kirimo n'abagabo babiri ngo bakaba baramubwira ngo bazamwica imyenda ye ngo bambwira ko n'imyenda ye bajanye ahari ngo guhora mu myenda idakwiriye agiye kuzagira n'imbaraga se ariko arambwiye ati ubuzima bwanje nta gaciro nkibi hati nta nanjye kandi nabonye koko amerewe na uriya mwana muri gereza yagizemo ibibazo byinshi si ntabwo nizeye ko azavamo amahoro nk'umubyeyi we ukimukubita amaso mugihura wiyumvise ute nabibonye iyo aza abafite morali ako nta morali yari afite nk'isanzwe kuva ntangiye icyo kibazo mu badepite badusuye mu murenge wacu wa Busengo naragarutse nsanga ameze neza kandi ntabongeye kumukoraho ariko none byongeye ese ubu urumva nakwizera ngo ubuzima bwe nta buzima bwe nakwizera niki kikubwira aze ko akubitwa niki kibikubwira nageraga ngasanga afite inguma ahubwo akimwa n'uburenganzira bwo kwivuza ngatandi kurira abandi bagataha bishimye babonye abantu babo ariko nje ngatandi kurira njye nibyo nabwiye abadepite rwose birabatangaza ese ku rukiko rwamugeneye ibihano yagera mugeze bakamugenera ibindi bihano amanota ari gusa mbona hari ameze yaraguzwe mugihura n'iki yakubwiye bwa mbere kuko urumva hari icyo wenda wagiye no kumusura umutsi umushyiriye namushyiriye twa nkenerwa nyine abagore kwa Nyirangarama ariko ngo hari n'igihe yaka ibiryo abura ibiryo kandi abifite ntibabimu niwe wabikwibwiriye niwe wabinyibwiriye twivuganira nk'umubyeyi we ambwira mbese ibibazo afite mbese muri gereza ni ibihe bintu yakubwiye ko atajya abona
kuva ahashize wenda nk'igihe atabona by'ingenzi yakabaye ahabwa kugera ryari ku isaha yagenwe ntabwo abibona kandi ari ibyo yiguriye uyu munsi bise ngo urumva haba harimo n'agahimana abamukorera biriya bura bakomeje kumugendaho waherukaga kumusura ryari kumusura mbere y'ibyumweru bibiri iyo ugiye kumusura wenda bo mu rugo hari n'igihe bagutuma ese harijya muganira ibyo ngibyo gusa nta kindi kintu mujya muganira tuganira ibyo mu rugo n'ubundi tuganira ibyo mu rugo nkamubwira amakuru yo hanze nakambwira ati ndaho muri iminsi yambwira ati ndaho kariko nange muri nkamba nakomeye ngataha nishimye nk'abandi baba basuye ariko njyewe buriya ngataha ndikugira kandi byansubiye bemeye kumugwa noneho cyane ubusanzwe baramubusanzwe bamumpaka ubusanzwe bamumpaka tukabonana rwose tukaganira iminota yagenwe nkayirangiza bagenera iminota ingahe 15 ubundi hari umuntu usanzwe uzi icyuma ko ari umuntu w'umusore w'inarumiko uyu munsi ameze ate wenda umushushanyirije nk'umuntu utamuherutse oya mwiriya minsi yaramerewe neza nanjye nagera ngo nkabibona kandi kuko yanabyibushye nyine ariko ubu ngubu ngiye gusubira ubuzima bwo mbese muri gereza bujya buhindagurika nyine nk'umuntu utamuzi utamuherutse ni gute ameza atungu tukubwira ko ameze nabi ntabwo ameze neza ntabwo ameze nk'uko muri ya minsi namusuraga ameze wowe wari ute wa ibyo wari byakugera ku nzoka umuntu uri kumwe n'abantu bahora bavuga bati tuzakwica ni wowe wakwibwire ko hari abantu bamubwira gutyo rwose abagabo babiri ntabwo yakubwiye icyo bamubwira bazamuziza ntakimbwiye rwose ni nk'iki rero cyifuzo wasaba wenda nk'umuntu uri kukumva ufite wenda ubushobozi bwo kuba ari cyo yakorera cyuma akaba yanarenganurwa nk'umubyeyi we uwagira ubutabazi ntabwo asendeye ko ntawe ko namaze ntange ikibazo mu badepite ko iyo mbona nk'aho perezida yagiye ari gusura abaturage ko ariho njya wakigejejeyo ubu navuga ngo yamusabira n'indi none se mubyaregwa n'umubyaregwa ko nageze yajyaga kubonana mu nkiko mpari bakavuga ngo ubushinjacyangwa nibwo bwamujuririye kandi bakandika ngo ibyahango bingahe ariko twajyayo mu rukiko bakavuga ngo hariho ngo n'ibitarimo mu mategeko y'u rwanda uwo muntu wamushinze ibyo byawe urumva n'ibyo atari kumuhandira ngo nimba babikuye ngo ntabwo mu mategeko y'u rwanda urumva atari nko kumuhandira koko yaba yarajuriye yarajuriye ntabwo kandi yavuze ko ngo bambwiye ko yaburanye mu rukiko rw'ikirenga kandi atarigeze aburanira mu rukiko rw'ikirenga aho yajuriye yose impazi numva ngo barajuriye ujya kuza wavuye mu rugo sangaye ni saa kumi navuye mu rugo saa kumi ugera i kigali sangaye navuye mu rugo saa kumi ngera ku muhanda saa kumi n'imwe n'igice ngera muri gare saa mu masaha mwa n'igice saa mwa na makumyabiri n'itanu hagati aho nageze mu gihe mu masaha mbiri ko hari ku muganda se ntabwo bari turategerezaga bawurangiza ko ntangira kudukorera niyo mpamvu nariraya iyo abantu bafunze hari igihe bashobora gukora n'uturimo tw'amaboko cyangwa se bagakora na siporo
ubona cyuma wabigenerwa oya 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 na wenda hari abantu bashobora kuba bakunda cyuma hari icyo bamufasha hari uburyo bagira icyo bamufasha bamufasha ibiki kandi batarabonana nubwo akagombye kumusura nuko iyo ngeze mu rugo barambaza ngo mbe ngo ndi kubaca ntawe twabonanye cuma afite inshuti nyinshi bakagombye kuja barwanira kuza kumusura ariko kubera ko naje kumureba bakamfunga bose baratinya nabo ngo babafunga cuma afite inshuti nyinshi cyane kuko ni umuntu wiyoroshya mu baturage wacu niyaje iwacu rwose akunda inka cyane ntawe asiga bari kunywa inzoga yabazaniye ariko agafata agasaza umuntu akajya gukera ibyatsi by'inka ze ni umuntu wicisha bugufi cyane utirata utagira ati inka ze zimeze kandi agakunda abantu zimeze neza cyuma ni umuntu wajya guza kubasura ari n'icyo afashije umuryango umunsi bimeze bite imodoka bamara kuyiparika rwose akavuga ati cyaza umuhoro umushoferi agasigara aho ngaho n'umuzamu agasigara aho kunywa n'abaturage ariko yagukera ibyasi akajya kwahira n'umuntu ukije akabafuye cyane bamuseka ngo abantu gutanga urugero rwiza ngo batazangishishije inza ikintu wibukira kuri cyuma niyo uri mu rugendo udaherutse kujya kumusura ni iki mbere wenda atarafunga icyumweru ni umuntu ubwe n'icyubahiro cye arubaha akanakubaha buri wese akiri umwana yakuze ate kiri umwana iyo mico yari yakuranye kandi akunda inka ko ari uwo muryango ukunda inka nk'ijambo rya nyuma rikuri ku mutima wavuga kuri cyuma n'uburyo wamubonye nk'umubyeyi we muri rusange ni irihe nk'umubyeyi we njye nta kindi nakora uretse kuvuga amasengesho nk'isengesho wamusabira cyuma hari iryo ufite ngo ube waritera tumusengere oya njye ndasenga nyine ndi umukirisitu ugaturika ntabwo nsenga ubwanjye ku giti cyanjye abamukunda bose we yambwiye ko ari uwo gutabarizwa mbese muri make ubuzima bwabo nyine buri mu kaga cyangwa ni ibisanzwe kwa kuri gereza ibimeze bisanzwe mbese ntabura amafaranga yo kugura ibiryo bakabimwima ariko se babimwimira iki ko hari amafaranga yaba ari kurya urumva hatarimo intuza kandi abamukorera biriya kandi nawe ubwo avuga ko hari ukurengana koko no mu rukiko narimo kenshi byagiye byabaye bamushyize sini bibi ngo bamushinze cyangwa bamushyize ibyaha ngo bimwe bagahindura ngo bimwe ntabwo biri mu mategeko y'u Rwanda ngo babikuyemo umuzi w'umushyiracyaha utazi amategeko yo mu gihugu cy'u Rwanda yaba yarizihe niwo mu kindi gihugu yaba afite abandi bantu bamureberera ku bijyanye n'amategeko kugira ngo babe bareba niba afite abunganizi by'amategeko ubona ari ikintu bamumariye bano bose bagira bate kuba bategereje ubujurire ubujurire bwe wabuze igihe buzabera ntabwo ntajya bari batanga hari icyizere ubona cy'uko icyuma ashobora gusubira kamera neza cyangwa se kuba yarekurwa byose imana ibimenyaga nta muntu wabimenya mbese kuri wowe nta cyizere ufite oya atari ibyo nonese niba ufunzwe wenyine ariko yaba atari guhora atotezwa akunze muri gereza ubona iriya myaka azayirangiza uko ari irindwi kujya atayimara kubera ko yakimuse kujya atayimara uretse ibiriya biri kumubaho bitewe n'uko wamubonye afunzwe nk'abandi uko wamubonye urabona imyaka irindwi azayimara ntanabimenye ntabwo nabimenya kandi nanjye ubwanjye ntabwo nzi igihe nzapfira ibyo wabibwirwa n'icyo ashobora gupfa ashobora kuyirangiza ntayirangize imana niyo ibizere ku kiganiro duhaye ntabwo nibyo yagenda mu musabire
ubu ndatashe